Cyangwa ibitego bibiri ku busa, Rayon Sports itwaye igikombe, uratangaje birabaye. Afande CDS General Mubaraka Muganga, Afande Alex Kagame, Afande Nyakarundi, Afande Deo Chairman, bazi icyo gikombe icyo kivuze. Batanze amaraso yabo, batanze umwanya wabo, batanze imbaraga kugira ngo aya mahoro aboneke. Uranzanira abantu from nowhere ngo batware igikombe. Komite y'abantu barenze umunani, ngishwanama, nkemurampaka, nishyura birarane, nishyura imyenda, bose bakikoranya bagakorera ku rukoma y'umutoza ufite ubumuga bwo kutabona, my brother. Bombani ya gol yafashe umuntu bita mfata po nishyura supaguru nisaze guhaguruka ndaza mujyana mu mutero ibi bitatu uyu mwaka bibiri byagiye irasenya ikiraro, isenya ikiraro, byarangiye. Umusizi na Debora, umusizi na Debora akina. Igitego cya Yakina ibyo bita na Ruboneka na Kagege, bakina ibyo bita ngo ni mark two, mark two, yani nipe nikupe halafu naondoka. Akora control je diko yambika cobora muzenguruka, areba umuzamu bwo yarahagaze, agiye gukora cross ayinyuzaho yarahagaze. Ukiwaona wakilia mpira abagombania goli wasiyemtaka akaja, wao batinyaga yaraje, ntumbaze uwo ariwe wasiyemtaka akaja. Ibitego bibiri ku busa. Yego, yego, ariko yarabwiye abasore mu myitozo bya bintu bitatu nababwiye ubushize: time, space and commitment. Kugira ngo babibone, twamakinze sure dukiringa game hakiri kare kugira ngo twayirangize first half, space zababonye ko twakisipoti. Icyo nakubwiye, commitment, abakinnyi bacu bamaze kubona ibitego bitatu, bibiri plutôt, bakoze commitment, batanze amaraso, batanze imbaraga, ariko zikiwa na haki ya mpira badafanya ibitego byabo. Aya mwataka wataho yadamubwiye ngo uturisha ibitego by'umutwe, araseka cyane, arabwira ngo mama abanyapolitiki bo mu Rwanda ntabwo bari kuri capacité y'uko baresha ibitego by'amaguru. Ubu rero byatangiye ahangira ngo kimwe kirotsinze, ibindi bigiye kugikurikiraho. Icyo nababwira ni kimwe gusa, icyo nababwira ni kimwe gusa: aliyeleta Ouattara, dhambi zake zote mimi nimebeba. Kujya muri shampiyona. Uwazanye Ouattara ku munsi w'imperuka, ibyaha byiwe n'abo bifite bizangeho, nzabyirengera. Ni usajili wa kisomi. Mugiye muri shampiyona nayo yitwara kubera ko iracyabari imbere rimwe. Isenyukiye aha. Wiciye intege. Isenyukiye yarangiye. Wiciye intege. Isenyukiye yarangiye. Amezi 2 badahembwa, bari bategereje kuri iyi match prime iragiye ya wisasi ya wisami, ngira ngo imishahara ubu irarangiye, ntibazahembwa. Abivumbura bagiye kwivumbura, abataha batahe, abakomeza gukina bakina. Yatwara ibikombe bitatu ni itegeko Mwagiye kabisa. muhura inshuro nyinshi, uyu munsi bishushanyije. Anyaba uko yavuze, ariko nibwo yarakize umutoza uri kuri professional, ariko wemwe amafaranga angana kuriya utoza ikipe nkuru, ngira ngo match za mbere wabonaga ko yirinda kuba ya perida game ya derby ya mbere, ngira ngo wabonaga ko dukiye twireserva, akenshi bakiza ku ma contre attaque, ariko uyu munsi wabona ko twaje twirekuye, twatsinze ibitego by'amatsiko ariko n'amatsiko nta bindi. Rero ubu ntabwo fatiyo ndagiye. Twaganiriye na mama wiwe, ambwira ibintu bibiri amubyara, yambwiye ko alizaliwa kuwa goalkeeper tena na kuicheza APR. Nta kindi yambwiye. Ku myaka 3 gusa buriya Pierre yabaga mu rusengero, ku myaka 4, ku myaka 3 aho ngaho yabaga ari mu rusengero, arwana no gufata imyuka mibi y'abantu bari mu badayimoni. Kurwana umuntu ufite imyuka mibi, gufata imyuka mibi n'amajini n'amadayimoni, gufata ballon ntabwo byamunaniye. Sisi tuna goalkeeper wao wanashati golini, uriya siye goalkeeper. Waranzaniye umutoza w'abagore uje gutoza abagabo. My brother, merci bana. Mwenyekiti wose match. Igikombe mu mahoro, igikombe cya mbere gitwaye mu mahoro afite. Niyo kipe yonyine ku isi yo na Pyramid zitaratsindwa kuri stade. Nta yindi kipe, nta yindi kipe itaratsindirwa hano usibye Club Giant na Pyramid. Naho ni muvugizi wemerewe kuvugira kuri stade nahuye nawe usibye mwenyekiti wose match. Asante. Ewa ngabo abo bantu rero, aba bakinnyi ndahangarwa bafite ikipe ya Rayon Sports ibitego 4 ku bitego 2, ikipe ya Rayon Sports. Yaje kuba yaza gutsindwa rero, ubona ko bagiye gushyikirizwa igikombe cyabo rwose, ubona ko ari ibintu by'ibirori. Atari kuri Stade Amahoro, kuri Stade Amahoro ubona ko ari ibintu by'ibirori, ubona ko bari kugenda bakina hagati yose, bari kugenda babyina, dore uko stade yaka, Stade Amahoro iri kugenda yaka. Ntabwo stade ya Madrid ni stade iri mu Rwanda, ni stade iri mu Rwanda rwose. Muzagarikwa na byinshi kugira ngo mubamubona, ahise ajya live kuri Instagram. Ewana Gariko na byinshi ari kuri live kuri Instagram, ari kuvuga ati igikombe cya mbere ndagitwaye. Dore iyo niyo siporo y'abanyabategarugori yatsinze ibitego 4 ku bitego 2. Iyo siporo y'abanyabategarugori. Ubona ni MC Brian. Iyi ni Rayon Sports y'abari n'abategarugori rero igiye kwambara umudari wayo, ikaba yatsinzwe n'ikipe yitwa Indahangarwa ibitego 4 ku bitego 2. Ewana ni wa Munyakenya rero waje, ni wa Munyakenya waje akina mu izamu, akaba akina ubwo akaba akina.